Banakwereka afande Steve ku cyakura, nuko Ofumbaci amuca inyuma gake gake, bwombo bwombo, akaza agaterura isahani hano, agahita acurira mu gikapu. Afande Steve rwose ibiryo yarimo ararya disi, inkoko, umuceri n'agapirawu yari yateze, rwose atangiye kurya, akabisuka hano mu gikapu. Hano rwose Ofumbaci agahita yigendera gake gake, nta n'icyo bimubwiye. Hano afande Steve asigara yitegereza, atari ko umuginga nk'uriya ni gute ntwaye ibiryo? Ese bigenze bite? Ahita aza hano, atumva akadugo: "Hagarara, ariko bimeze bite?" Barakwereka Habimana we acaho n'akamoto, kumbi kaba ari agapangu. Kurikira unarebe rero. Hano barakwereka afande aza kureba hano, atari ko se uno muginga, reka mukurikire ndebe ahantu agiye, nanjye ndibuze kumenya amaherezo. Kugira hano asanga uwari uciyeho na moto ahise ajyana rwose umuginga. Hano muri kwa kumujyana, afande Stefo ahita ashyiramo umuvumeti, akiruka, akiruka, agashyiramo imbaraga. Gusa disi Cyabimana ahita ashyiramo vitesse nyinshi, kigahita kimusiga, agahita rwose acika intege, agahagarara muri ubwo buryo, agafunga amaferi. Mana, mbega mbega! Ati: "Cyakura cyanjye abaginga barakijyanye." Ati: "Uzi ko nakiguze 50,000?" Ati: "Ariko mbega ibiryo byagaragaraga neza we!" Ati: "Ariko we, reka njye kukwereka, reka njye kureba ko nabatangira inyuma sasa mbafate." Barakwereka abarara bo ka sasa bibereye mu gasyati iyo ngiyo na moto rwose. Barakwereka baje rwose kugabana icyakura ngo babashe gushyira mu gifu. Yari azi ko agiye kurya wenyine, kumbi ntabwo byari bumuhire. Mana we! Hano barakwereka rwose abarara bacu baba bari kuza gake gake. Afande Steve ahita aca mpinga ngo arebe ko bari buze guhura. Aba rwose bagira hano, Ofumbaje akavuga ati: "Naza kugusha icyakura cyanjye." Ati: "We, ngwino nkwereke." Ati: "Komeza uze." Ati: "Rwose komeza uze nkwereke." Ati: "We iyi, banguka, banguka rwose, komeza wiyiziye, ntabwo uba ufite." Hano barakwereka afande Steve aba yagiye kuzana rwose icyo bita weapon cyangwa imbunda. Aba yaje rwose kuzana imbunda hano. Hano baraza bakakarenga muri ubwo buryo, bakaza kwitsimbatsimba ngo barebe aho bari buze kubitira iki cya cyakura cyabo. Nyagasani, kurikira unarebe. Baraza hano bakata rwose. Hano haba hari inzu wagira ngo inzu yabo yaba yarabugenewe, n'iy'abarara rwose baroboreramo bakiba rwose. Ubona ko ari inzu imeze nk'itongo. Nyagasani, iyo wagira ngo ni inzu itabamo abantu. Hano baraza hano, cyafumbaje kikareba hirya no hino, kigenda kishyira agakapu hasi. Ati: "Bro." Hano rwose barahengeza. Ati: "Nta kintu numvise we." Ati: "Ariko sha, mbega icyakura!" Agakuramo rwose hano inkoko, rwose inkoko ya nyayo. Barakwereka rwose baba bakarunguje. Ati: "Eh." Ati: "Rwose urabibona." Ati: "Eh." Ati: "Nanjye mati eh." Hano rwose bagatangira bakata ku muceri. Ati: "Eh eh." Ati: "Wana." Ati: "Mbega icyakura." Ati: "Rwose nitwe bijura, abandi bose ntabo." Iti ati: "Ariko man, nta kintu ndi kumva ra." Eh, mubanza wumve neza. Ati: "Ariko njye kiraniza kino giceri." Hano barakwereka niko afande aba ari kuza mu gasatere, ari kugenda yeba umuginga ubashije kumuba yamuhemukira, akamutwara rwose ibintu byiwe. Barakwereka hano cya ofumbaje kiraza hano kikagabanya rwose inkoko. Rwose barakwereka bakagabana rwose. Atumva: "Bro, fata kano, nanjye fata aka ngaka, noneho tuze, noneho tukwereka ibintu." Barakwereka rwose cya ofumbare gifata amaguru y'inkoko kigatangira gushihura, ariko abaginga baguteza amerwe we. Hano rwose barakwereka afande ahura na mugenzi we. Ati rwose afande agahita amukubita isari. Ati: "Rero," ati, "nari ndimo ndirira, abaginga nyine baraza." Ati: "Hi, nta muntu mboye." Ati: "Shiku yanjye shana, naguze inkonyama, none baraje nyine bahita bazitwara." Ahita aterura atajyana. Ati: "Rwose aba ntabwo mbonye." Ati: "Byagenze bite se kandi?" Ati: "Rwose aba bantu ntabwo mbonye." Ati: "Ahubwo tifasha tubahigite rero, abo baginga ndabashaka bubi na bwiza." Afande zitava rwose hano hari ababa rwose bari kuvoma mu kigega, bari kurwanira amazi. Sasa bagatangira. Ati: "Ariko buri wese baza nkinywera, ugomba kuntobera." Aba bagatangira bakatakana, umwe agahondagura indishyi. Hano kurikira akantu ku kandi, ntagiye akantu kugucika nyabuna. Umwe atangira gukubita urushyi undi. Ati: "Capa." Abangaba bakaba bariza gake gake. Ahantu rwose ubona ko n'imvura imaze kugwa rwose, iyo hari ibidendezi, aba bari kurwana. Ati: "Hagarara muvuna muheto, nari nakuvuze mbanze nkutimbure. Izi ni karitsiye zacu." Oya, ntabwo arizo nyagasani, utagira ngo hano bahita babona rero. Bakibakubita amaso babona ko byakomeye. Ati: "Ariko si nka bariya baginga bari gupfa?" Ati: "Nimurekere mwa bakayitasi mwe." Ati rwose bakaza hano, bakaza gutabara, bakaza gukiza rwose. Rwambikanye, habuze gica, habuze ushyira hasi undi hano rwose. Bakaza ati rwose nimurekurane, tuzi ko mwari mwicanye we. Ati: "Uzi ko mwari mwicanye?" Ati: "Abasore nkamwe ni gute murwana? Ndababaza, mwapfuye iki ubundi? Mugabanya amashyagaga hano rwose, mugabanya." Ati: "Waga karitasi we sha." Ati: "Wangwa ni nkanjye kera kera nanjye nagajyaga niyemera ku bantu bakanjwibura. Oya, ntago ari njye." Nuko nyine iyi baza no basiga babakije rero hano, basiga bagize gute? Babakijije. Kurikira akantu ku kandi. Muri kwa kusiga babakijije, hari ikintu afande Steve abona agahita asyibuka. Abona moto iparitse hano. Ati: "Nturuzi? Reba hariya, iriya ni moto nyine, ni yandi bagendaho." Ati: "Rwose niyo batwayeho umuntu wanywaye ibiryo, nta yindi, dore niya ndayibonye, ni iriya." Ati: "Ahubwo bashobora kuba bari hano." Ati: "Turebe muri kiriya kizu we." Aba nabo rwose barakwereka niho bari neza hano rwose, bari kurya, bahashishikaye. Umwe akuramo umuceri, undi ashikura ikinyama, bari kunyisha amerwe abahambirwa sha. Ndabasuhuje mwinshi cyane mwebwe murya akabogo. Hariyo abatakarya, iyo abatakarya namwe nimunyihangane nyine, nta kundi muzabona iki. Munywa amata wenda, abatanywa amata barya amagi. Abantu dushikura nyine ka gashipo tukabanza tukakakonyora, mujye mutwihanganira natwe n'iyenda yacu. Hano barakwereka rero, twikurikire filime yacu, ibyo by'amatiku tubivemo. Hano barakwereka afande hano aza hano gake gake akitsimba hano. Aba nabo baba bari kurya rwose, ubona bitari ku mutima ubwo bari bwose. Ni cya gihe uri ugasanga rwose umuceri ushobora kukuringa, waguca nko mu mazuru, ugakurura mu birenge. Hano rwose barakwereka mu gufotagira kwa Habimana rero, aba agifite umurumba w'ibiryo atarawushira, atamira ibindi, agifite ibindi. Hano barakwereka afande Stefo aza gake gake purapura n'akabunda, akavuga: "Abaginga sha ntabari mwahara ko mbona hajya ngo." Ati: "Reka ntambuke gakeya." Ati: "Reka ntambuke gakeya, nshobora kubabona." Akaza yumvira amatwi yayabanze rwose. Ati: "Ariko se abaginga ntabwo banyuze hano?" Ati akaza gake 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 gake, bataza kumwumva ngo bagahita birukanka. Aba rwose baba bashishikaye kurya rwose, biba byabaye kurya. Mana, mbega gushikura utaduteza amerwe! Ndakubwiye nawe niba uri kundeba, ntugire amerwe, humura, ibyawe birahari, nta handi biri. Hano barakwereka afande Steve wacu aza gake gake purapura, akaza yitonze atuje. Ati: "Ariko se bagiye abahambirwa buno ntabwo ari hano ra?" Muri sha mwabo karitasi mwakaza gake gake, buhoro buhoro. Buriya nirwo rugendo, buriya kugira ngo ufate ikizura ni uko uza nyine mu buryo batabyumvise. Nyagasani, kurikira unarebe rero. Araza hano agahita babona aho bicaye bari kubivotavota, bari kubirya rero. Sasa hano afande Steve ese agiye gukora iki? Nyagasani, mukurikira akantu kandi. Muri kwa kugira gute, ahita bagwa gitumo, aka kakajya kwirukanka kakamucika, agasigara afashe ofumbage. Ati: "Sasa rero ngiye kugutimbagura." Hano cyabimara kujya asimbuka, gisimbuka bahita bagifata. Ntago kiba kizi ko afande wundi ari hanze yari yamutegereje. Hano rwose Habimana hano ashyiramo amasiporo kukibona, ati: "Haguruka, haguruka, wagisambuwe, wari unyuze hehe?" Undi rero bamuze bafashe amakabutura, reka n'amashati, bamufashe mu mashinga, ati: "Vayo wamufuna muheto, ibiryo byanjye uriye, kuko urabona uri bunkike." Bagahita babagira gute? Babahuriza hamwe. Tugende mwe bakaritasi mwe, mutazongera n'ikindi gihe. Muri kwa kubazana hano, babazana rwose babahutaza, ati: "Ndabatimbagura, nta kundi muri buncike." Agafilimi ko ni nuko kagenze. Cawo cawo, ndabakunda.